Ayo makuru tuyari mu karere ka Nyagatare ku mayobera ku ndwara yatumye abanyeshuri basaga 200 bajyana kwa muganga igitaraganya. Kayonza ni mu rasirazuba bw'u Rwanda habaye impanuka iteye ubwoba y'imodoka itwara ibikomoka kuri petrol ndetse na hoho. Yagize ati yatangiye kujya hamagara abatoza akabatuka ababaza impamvu ntakina. Yatutse umutoza Seninga Innocent ndetse n'umutoza Kasambungo Andre. Yazanaga abasore mu nzu birakomeye cyane bagasomana nicaye imbere y'abana nanjye tureba turi muri saro. Soze kandi mwifuriza ibyiza ukurikira dash tv umunsi kuwundi nizere ko umeze neza cyane. Nyugusoza kandi ukwifuriza ibyiza nitwa Clement Ayisenga nyemera nkugezeho amakuru ari kuvugwa muri aka kanya mu Rwanda ndetse no hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Aya makuru tuyari mu karere ka Nyagatare ku mayobera ku ndwara yatumye abanyeshuri basaga 200 bajyana kwa muganga igitaraganya. Abanyeshuri barenga 200 bo mu karere ka Nyagatare bajyaniye kwa muganga nyuma yo kugira ibibazo mu nda, bamwe bagacibwamo gusa icyateye iki kibazo kikaba kitaramenyekana kugeza magingo aya. Abanyeshuri batangiye kujyanwa kwa muganga kuri wa gatanu tariki 22 Werurwe 2024. Abenshi biga mu bigo bitandukanye byo mu karere ka Nyagatare biganjemo ibyo biga bataha. Umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Nyagatare Dr. Edi Ndayambaje bw'ikemakuru igiye ko iyo ndwara abana barwaye itari yamenyekana, ariko bigakekwa ko ngo byatewe n'amata bashobora kuba baranyweye ku ishuri afite ibibazo. Magambo ye Dr. Edinda Yambaje yagize ati kuva nijoro twatangiye kwakira abana benshi, navuga ko barenga 150 twakiriye ku kigo nderabuzima cya Nyagatare. Bagera kuri 18 bagaragaje ibimenyetso mpuruza birimo kuruka, gucibwamo umuriro mwinshi bituma tujya kubavuriza ku bitaro bya Nyagatare. Abandi bo twabahaga imiti, abo bidakomeye bagahita bataha. Dr. Ndayambaje yakomeje avuga ko na ubu hari abari kugenda bakira umwe ku wundi bagahita bataha, abandi bagakomeza kwitabwaho n'abaganga mu gihe kandi bahabwa imiti bakoroherwa nabo barakomeza kugenda bataha buhoro buhoro. Uyu muyobozi w'ibitaro bya Nyagatare kandi yavuze ko kandi bafashe ibyemezo by'ingenzi bakohereza kuri abatwari. Uyu muyobozi w'ibitaro yavuze ko kandi bafashe ibimenyetso by'ingenzi bakabyoreza kuri laboratwari nkuru y'igihugu kugira ngo hamenyekane indwara abana bashobora kuba abarwaye ndetse n'icyabiteye. Kuva nijoro rw'abana batangiraga kujya kwa muganga ngo ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bwahageze buganiriza ababyeyi burabahumuriza, hakaba hari gushakishwa icyateye ubu burwayi kugira ngo kifatikweho imyanzuro ndetse n'ingamba zikomeye. Ntabwo ari mbere mu ntara y'Iburasirazuba abanyeshuri bagira uburwayi butunguranye bitewe n'ibyo bariye, kuko umwaka ushize mu kwezi kwa 2023 mu karere ka Ngoma n'uri mu Burasirazuba bw'u Rwanda abanyeshuri barenga 70 bajyanwe kwa muganga igitaraganya hakekwa ko ibiryo bariye byari byahumanye. Abanyeshuri barenga 70 icyo gihe bo mu rwunge rw'amashuri rwa Gahushi ruherereye mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba bajyanwe kwa muganga gitaraganya nyuma yuko bari bariye ibiryo bigakekwa ko byahumanye. Icyo gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukira Bahiga Josue bwe niko abanyeshuri bihutanywe ku bitaro bya Kibungo, abandi bajyanwa ku kigo nderabuzima cya Gituku. Icyo gihe yagize ati ntabwo nakwemeza ngo bariye amafunguro ahumanye kubera ko ntafite ubushobozi bwo kubipima, ariko ababipimye ibizavamo nibwo tuzabimenya. Ibyo ari byo dukeka ko baba bariye ibiryo bitahiye cyangwa bitatetswe neza niko dukeka, ariko hari igihe bashobora guteka kawunga ntishye neza abariye ikabagiraho ingaruka zitari nziza. Icyo gihe Gitifu Bahiga yasabye
basabye ubuyobozi kujya bita ku isuku y'amafunguro hagamijwe kwirinda ko ubuzima bw'abanyeshuri bwamererwa nabi mu murenge kandi muri uwo murenge hari hashize igihe nabwo hari abajyanywe kwa muganga ubwo bari bitabiriye ubukwe hakaza kugaragara ko amafunguro bariye ashobora kuba natarameze neza ahumanye bikabaviramo kujya kwa muganga kugeza ubu rero mu karere ka Nyagatare abanyeshuri ntacyo ubuyobozi bw'akarere buratangaza ku bijyanye n'iki kibazo cy'aba abana bafashwe n'indwara itaramenyekana ahubwo urabona yuko nawe bavuze muri iyi nkuru ari ubuyobozi bw'ibitaro abana bagiye kwivurizamo bwo tuzakomeza kugenda tubikurikirana nka Dash Dash TV tukazabibagezaho mu makuru ataha cyaba cyateye ubu uburwayi tukiri kandi mu makuru ari kuvugwa muri aya amasaha tukiri mu ntara y'Iburasirazuba kandi mu mwaka umwe abana b'abakobwa barenga 8,800 batewe inda mu mwaka umwe guhera tariki ya mbere mutarama 2023 kugeza tariki ya mbere mutarama 2024 mu turere tugize intara y'Iburasirazuba habari uwabangavu 8,801 bari hagati y'imyaka 14 na 19 basambanyijwe bagatwara inda z'imburagihe utwo rero twa Nyagatare Gatsibo na Kirehe nitwo tuza imbere mu ntara y'Iburasirazuba mu kugira abana benshi batewe inda aho muri Nyagatare yonyine yihariye abana 1,725 bivuze ko ari nk'ibigo bibiri by'amashuri bashobora kuba abana rero wabashyiramo bakiga ibaze nawe ari ibigo bibiri by'ishuri abana bashobora kuba baratewe inda ubu ngubu ingaruka akaba ari nyinshi bakaba barateye barataye amashuri nabo bakaba bitwa abana kandi nabo bahetse abandi ibi ni byagarutswe mu nama nyunguranabitekerezo rero yo kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye yabaye tariki ya 19 Werurwe na 2024 bwo hasozwaga icyumweru mu ntara y'Iburasirazuba bimwe mu bibazo rero byagaragajwe bituma abana bashukwa bagasambanywa harimo ubukene amakimbirane mu miryango no guteshwa ku nshingano z'ababyeyi ahubwo guteshwa ku nshingano kw'ababyeyi akagombye kuba ari ingingo yaje mbere kuko hari benshi bakuri mu muryango ukennye ariko bataho huye n'ibibazo nk'ibi ngibi ibyo kuba batwara inda simbura gihe akaba kwiyongeraho n'ikindi rero cyo kutanyurwa bitewe n'abana b'iki gihe ko hari ubuzima bifuza kuba mu kandi bataragera igihe cyo kugira ubushobozi bwo kububamo bityo na bya bishuko bikaba byabashuka bakisanga batwaye inda zimbura gihe abayobozi rero basabwe kumva ko kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana bikwiye kuba inshingano ya buri wese aho kugira abo biharirwa basabwe kandi ko guhera ku mudugudu ha kwisuzuma bakareba niba imbaraga bashyira mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana azihagije kuko ntago byumvikana kuntu mu mudugudu mwisibo ahantu hari inzego z'ubuyobozi kuva kwisibo kugera ku rwego rwo mudugudu ku kagari kuzamuka hejuru umubyeyi ashobora guteshuka ku nshingano bikagenda gutyo gusa umwana akaba yatwara inda y'imburagihe ariko nabayimuteye ntibagaragare kubera yuko muri bano bana 8,801 batewe inda z'imburagihe muri uyu mwaka ushize 2023 abagabo babateye inda bafashwe bagakurikirana n'inzego z'ubutabera n'abagabo 70 gusa wakwibaza ngo abandi na 8,731 bari hehe ku byo ngibyo ryo bitera icyuho kuko ushobora no gusanga muri aba ngaba 8,801 harimo bazitewe n'abagabo mugabo umwe akaba yaraziteye abana batandukanye kubera ko iyo mu gihe atafashwe mushyikirizwa inzego z'ubutabera usanga akomeje kwidegembya ndetse no gukora ibyaha bityo nibitange n'isomo kuba babakoze ibyo byaha nako kandi mu minsi ishize ubugenzacyaha ubushinjacyaha bukuru bwatangaje ko buzajya bunasohora urutonde ku Karubanda rw'abantu bahamijwe ibyaha byo kwangiza abana cyangwa se guhohotera abana no kubasambanya bikatangazwa ku Karubanda kugira ngo bigaragare ko ari abantu babaye babihemu bari babandi batakaje indangagaciro y'ubumuntu kugira ngo bihe byabaha n'isomo n'abandi bashobora kuba abagwa muri ibyo byaha byo gushuka abana ndetse no kubabuza uburenganzira bwabo kubera yuko umwana yatwaye inda n'abakitwa umwana ingaruka ni nyinshi zirimo no guta ishuri kandi igihe tugezemo ari uko abana bose bagomba kwiga bakiteza imbere ubwabo umuryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange guverineri w'intara y'Iburasirazuba Pidance Rubingisa yasabye abaturage n'abayobozi mu nzego zose kwita ku kurengera umwana no gukumira ihohoterwa iryo ari ryo ryose rya
amukorerwa. Yagize ati buri muntu wese ku giti cye cyangwa inzego zibanze uko zubatse guhera kuri mutwara sibo inshuti z'umuryango imigoroba y'umuryango mu nteko z'abaturage ahagaragara ibyo bibazo tubicukumbure ikibangamiye umuryango nyarwanda gikurikiranwe ikigambiriwe kandi no gukumira icyaha kitaraba ariko se ko ibyo byose bikorwa ariko na n'uwo muti urambye ukaba utaraboneka nubwo rero bangavu basambanyijwe bagaterwa inda barenga 8,800 abagabo bonyine 70 nkuko nabivuze haruguru nibo bakurikiranywe kuri icyo cyaha mu gihe 10 ngo gusa ari wamaze gukatirwa n'inkiko urumva ko nanone urugendo kirururerure kugira ngo nabakora ibi byaha babe bacibwa intege no kubabona ko hari bagenzi babo bashora kuba bakatiwe n'inkiko hanyuma nabo bakaba baca ukubiri no kuba bakomeza gukora ibi byaha nkuko rero byagiye bigarukwaho muri ibyo biganiro bitandukanye nako kandi inzego zifite aho zihuriye n'iki kibazo zikomeje gushaka umuti urambye ariko kugeza na n'ubu ntabwo umuti urambye uri waboneka kuko kuva mu mwaka 2016 kugeza amagingo ya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango mije prof ndetse n'abandi bafatanyabikorwa batangaje imibare y'abana n'abakobwa bangijwe bagaterwa inda zimburagihe kandi ubwo turi kuvuga inda nk'ingaruka harimo n'izindi ngaruka nyinshi twavugaga nko guta ishuri n'izindi ngaruka zirimo n'ubukene no gutakaza icyizere cy'ejo hazaza ariko harimo n'abavanamo n'izindi ndwara zidakira izo nzego rero zifite umuryango nyarwanda n'ababyeyi muri rusange batakaje indangagaciro y'ubumuntu ndetse n'indangagaciro yo kumenya yuko umwana ari umutware kandi umwana uwo ari we wese ushobora kuba wamwitaho nk'uwawe abose tugasubira ku isoko kugira ngo turusheho kubaka umuryango nyarwanda utekanye kandi uzira ihohotera rishingiye ku gitsina aya n'amakuru ya Dashidashi TV ngene Clement Ndayisenga nyemerera dukomereze n'umundi mu karere ka Kayonza ni mu rasirazuba bw'u Rwanda habaye impanuka iteye ubwoba y'imodoka itwara ibikomoka kuri petrol ndetse na hoho aho izo modoka zagonganye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatano tariki ya 22 werwe mu mwaka 2024 ni imodoka itwara ibikomoka kuri petrol n'indi yikamyo mu bwoko bwa hoho zaguye muri kaburimbo hagati zihagarika imigenderanire hagati yo kuva mu mujyi wa Kigali werekeza mu karere ka Kayonza ho ni mu burasirazuba bw'u Rwanda modoka itwara mazutu yagonganye n'indi yikamyo zifunga umuhanda Kigali Kayonza abagenzi bamara amasaha arengane babuze uko bajya aho bajyaga iyo mpanuka rero ikaba yarabaye ku mugoroba kuri wa gatanu tariki 22 werurwe 2024 mu masaha ya saa 11 n'igice cyateye iyo mpanuka rero kikaba kitaramenyekana ariko urebye ko byari byifashe mu muhanda ubona ko ari impanuka yari iteye ubwoba makuru yari kuvugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda mu nyemerere twa Nyarukire muri Republika Demokarasi ya Kongo aho ba ofisiye 11 ba FARDC n'igisirikare cya Kongo bahunze imirwano ya 2023 bagejejwe mu rukiko aba ofisiye 11 muri batayo ya 2023 mu gisirikare cya Republika Demokarasi ya Kongo FARDC bagejejwe mu rukiko rwa gisirikare rwa Kivu ya Majyaruguru baburana ibyaha bifitanye isano no guhunga urugamba aba ba ofisiye barimo ufite ipeti rya koloneli rieto na koloneli major na kapiteni bari boherejwe mu bikorwa byo kurwanya umutwe wa 2023 mu bice bya Mushaki na Musangi muri teritwari ya Masisi ariko inshingano bahawe yarabananiye bahitamo kuyabangira ingata barahunga guhuru uyu wa 2022 werurwa 2024 hatangiye urubanza rwabo ubwo batangiye kwiregura ku byaha birimo ubugwari no gutegeka abasirikare gukora ibikorwa bihabanye n'akazi cyangwa amahame ngengamyitwarire y'umwuga w'igisirikare mu gihe kandi abasirikare bafunzwe abandi 9 barimo General Major Chiko Chitambwe bari gukorwaho iperereza nyuma yaho abarwanyi bo mu mutwe wa 2023 bafasha agace ka Rwindi muri pariki ya Virunga muri aba kandi harimo abashobora gutabwa muri yombi kuko mu 2023 yageze muri Rwindi abasirikare bose bari bashinzwe kurinda kuharinda maze amaguru bayarangira ingata barirukanka so guhonga bimarayo nako kandi mu tukiri mu rasirazo wa Republika Demokarasi ya Kongo mutwe wa 2023 ndetse n'ingabo za Kongo FARDC babyukiye mu mirwano mu gace ka Kibumba amakuru ava mu rasirazo wa Republika Demokarasi ya Kongo aravuga ko imirwano mishya hagati y'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo FARDC n'inyeshyamba zo mutwe wa 2023 yaramukiye Kibumba muri teritwari ya Nyiragongo nkuko amakuru atangwa n'uruhande rw'inyeshyamba za 2023 abyemeza Lawrence Kanyuka akaba umuvugizi uvugira mu 2023 mu
politiki yemeje aya makuru y'imirwano anavuga ko iriya mirwano hinarimo ingabo za Roni ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Republika ya Demokarasi ya Kongo UNESCO kandi zikazimaze n'imyaka isaga 20 ariko ntacyo zirakora ngo amahoro agaruke mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo M23 kandi yamaganye kuba ingabo za leta zahisemo kugaba ibitero mu duce dusanzwe dutuwe n'abaturage benshi gusa ivuga ko abarwanyi bayo bari gukora ibishoboka byose ku rwego rwo kurinda abasivile imirwano rero y'ikibumba yiyongereye ku yaramukiye mu gace ka Kivuye muri territoire ya Masisi mu gitondo cyo kuwa gatandatu uyu munsi tariki ya 23 Werurwe umwaka wa 2024 tukiri muri aya makuru kandi Neka twerekeze no mu yandi makuru ari kuvugwa mu mikino hano mu Rwanda aho uwakiniye ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse agakinira n'amakipe atandukanye hano mu Rwanda arimo n'ikipe ya Police kana ibira kapiteni giye kirekire akaba yitwa Twagize Imana Fabrice wamenyekanye kandi ku kazi ashareriwe n'ubuzima habayeho mo uyu munsi kubera urushako rutamugendekeye neza Twagize Imana Fabrice ndi ku kazi niwe mazina amenyekanyeho nk'umukinnyi wakiniye makipe akomeye arimo Police FC ndetse n'amakipe atandukanye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi abayeho mu buzima bugoye nyuma yo kudahirwa n'urushako nk'uko yabitangarije mu kiganiro giranye n'ikinyamakuru Isimbi yavuze ko afite agahinda gakomeye nyuma yo kunanirwa kubana n'umugore we bashakanye mu mwaka wa 2012 bivuze ko ari mu myaka 12 ishize uyu mugabo yabanje kuvuga ko ibibazo byose yagize byatewe no kuba umugore we yaramubujije gukina ndetse akanayivanga mu buzima bwe bw'amakipe yakiniraga muri icyo gihe yagize ati yatangiye kujya hamagara abatoza akabatuka ababaza impamvu ntakina yatutse umutoza Seninga Innocent ndetse n'umutoza Kasambungo Andre dutangira kugenda dushwana bahita bankira hasi kubera umugore yahamagaraga abo batoza abatuka inda akaba rero ngo yarabasabye imbabazi ariko kugezana n'ubu akaba agisaba imbabazi atakamba ko ibyo byose byakozwe nta ruhare yabigizemo ahubwo ari urushako rubi ndi ku kazi avuga ko byo byose byatewe no kuba umugore we yashatse ngo yaramuheraga ko ngo atize ngo kuko ngo kuba umugore we yarashakaga kugera ku ntego ze zo kumukura ku mupira w'amaguru cyane ko kungwa kenshi yamuhozaga ku nkeke akanamubwira ko nta kindi cyamutunga adakinnye kuko nta mashuri ahagije afite ukibaza ko yamukunze kandi akemera ko babana kanamubyarira kuki yemeye ko babana kandi amu sha ayo mashuri we yarataga ko afite uwo mugore we ngo kandi yatangiye kurengera ubwo ubuzima bwari butangiye kumugora nyuma yo kuva mu makipe yararimo ati yabonye ubushobozi bugabanutse wa mushahara y'umwe 500 nabonaga utakiza gahimbaza muziki nabonaga katakiza karahagaze yazanaga abasore mu nzu birakomeye cyane bagasomana nicaye imbere y'abana nanjye tureba turi muri salo nahamagara nyina abyiteho kuko ngo nawe uwo mugore namushatse iwabo batancaka ibyo byose ngo byabaga ariko afite inzu zikodeshwa n'abahinde ndetse akemera gusinya ko umugore we ajya gufata amafaranga ngo atunga abana nubwo byose byasaga nko gukora ubusa kwirinda rero ko yazagirana amakimbirana akomeye n'umugore we byatumye ndi ku kazi yava mu rugo afata umwanzuro wo kwahukana kandi ari umugabo ajya kurara mu nzu yo hanze ati namaze ibyumweru bitatu ndara hanze ikarito kugeza aho namabukwe yamamagaye ambwira ngo waza hano ugafata matora ariko ndabyanga nyuma y'ibyo bibazo byose impande zombi zafashe umwanzuro wo gutandukana mu buryo bwemewe n'amategeko ariko uyu mugabo ntiyanyurwa kubera ko ngo ubutabera yahawe bugerwa ku mashyi kuko imitungo ye yahawe agaciro gato ati reba nawe iyi nzu ifite agaciro ifite igikoni n'ubwiherero mu nzu imyaka yose nakinnye niyo navunikiraga none umujye n'agaciro yayihaye agaciro ka miliyoni 16 zonyine ikindi ngo imitungo tuzagabana
kwihana hari niyahishwe hari inzu nto bahishe bavuze ko atari yanjye urumva umutungo wanjye wose ibibanza imirima n'inzu babihaye agaciro k'amafaranga miliyoni 29 n'ibihumbi 100 abantu mbyeretse bose barumirwa ikindi kibazo asigaranye gikomeye no guhura n'abana be kuko ngo akenshi atabyemerewe ngo babona mu ngo babyibuze ngo babone mu buryo busesuye kuko aba bana babona mu buryo rwa rwihishwa ndi ku kazi yakiniye ramakipe yatandukanye ndetse nawe ra kapiteni ari mikipe y'u Rwanda yakiniye ku mwaka w'18 kugeza 2018 2020 yakiniye n'ikipe rero ya ikipe ya bire kapiteni ikipe ya polisi y'u Rwanda aho yana bire kapiteni kuva 2018 kugeza 2018 kine mu gihe cy'imyaka 10 aza no kurekereza mu ikipe ya Etoile de Rest mu rasirazuba bw'u Rwanda nyuma yo kuvunika rero urutugu hagahitamo guhita asezera kuri ruhago ari kurumva ko ubuzima butamugendekeye neza bwo umuntu yamwifuriza rero ho kwihangana muri rusange mw'ibyo bibazo arimo kubera ko kwihangana bitera kunesha kandi niba nawe dukurikiye muri aka kanya utarahiriwe n'urushako ntabwo ubuzima buranga giye nyuma y'ubwo buzima hari ubundi buzima uracyafite ibyishimo byo kubaho kandi ibyishimo byo kubamo n'ubuzindi buzima buryoshye bwo kubamo reka dusoreze mu gihugu cy'Uburusiya bamaze kugwa mu gitero cy'iterabwoba i Moscow mu rwa mukuru w'Uburusiya bamaze kurenga 60 abantu bitwaje intwaro barashyira urufaya rw'amasasu ku bantu 200,000 bari bitabiriye igitaramo mu rwa mukuru w'Uburusiya i Moscow abagera kuri 60 bahasiga ubuzima mu gihe kandi abandi barenga 145 bakomeretse nk'uko tangazwa ni makuru bitandukanye amakuru atangazwa n'ababibonye avuga ko abateye ibyo bisasu bari abantu 5 batangiye barasa ndetse bagatera n'ama grenade mu nyubako ya Crocus City Hall yari iteraniyemo abantu benshi bari bitabira igitaramo cy'itsinda Pisinic ririmba mu njyana ya rock benshi batangira gusakuza no gutabaza abandi ari nako bahunga imibare y'agateganyo rero yatangajwe n'inzego z'iperereza yerekana ko nibura abantu 60 aribo bapfuye mu gihe inzego z'ubuzima zo zavuze ko abarenga 145 bakomeretse muri icyo gitero kandi abo 60 akaba aribo muri abo 145 60 akaba aribo bakomeretse bikabije nk'uko bitangazwa n'inzego z'ubuzima mu gihugu cy'Uburusiya polisi n'izindi nzego z'ubutabazi bahise bihutira kuhagera kugira ngo barebe cyateye icyo gitero gusa kugeza ubu ntiharamenyekana imyirondoro cyangwa cyari kigamijwe n'abagabye gufunga muri izi mpera z'icyumweru zose ndetse n'ahandi hose umutekano ukaba wakajijwe kugira ngo hamenyekane abagize urwo ruhare muri icyo gitero banatabwe muri yombi Minisitiri w'Intebe w'u Rusiya Tatiana Gorikova yatangaje ku cyo gihugu yatangarije ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru TASS ko Perezida Putin akomeje gukurikirana amakuru ajyanye n'ibyabaye ndetse yihanganishije abakomerekeye muri cyo gitaramo. Ndagushimiye cyane gukurikira makuru n'ibiganiro -TV ikugezaho umunsi ku wundi. Aya makuru twe twaguteguriye n'aha tuyahiniye nyine nitwa Clement Ndayisenga nkwifurije kugira weekend nziza.